Amakuru atari ivumbi mwamenya muri aka kanya ni uko Rayon Sports imaze kugaragaza imyenda izambara muri uyu mwaka wa 2026, 2027. Ni imyenda myiza cyane. Murabona uwa mbere wanditseho home kit, izajya yambara mu rugo. Murabona uwa kabiri ujya gusa nk'umweru, izajya yambaye iri away, yagiye hanze. Hakaba n'undi wa gatatu ni twakwita reserve, igihe uhuye n'ikipe yambaye n'imyenda isa nk'iyayo, mbese yakwambara iyihe? Hari umwenda rwose, murabona ko ari imyenda myiza cyane rwose. Babakora imyenda ishimishije. Nibwo bwa mbere mbonye Rayon Sports ifite imyenda myiza cyane rwose. Ikijya ku isoko no gutangira tukayigura, ariko murabona ko ari mwiza. Mbega mwitegure rero, tugiye gutangira tuyihahe, tuyigure. Batuzana imyenda myiza cyane kandi ni byiza cyane. Abantu twari twarabuze ukuntu tuyigura, ariko tugiye guhita tuyibona, tuyigure. Urabona ko itandukanye n'iriya yanditseho Skol. Reka reka, ruriya rwa rujambo runini rwo nabonaga runteye ikibazo. Twageze rero ku mwenda mwiza tuza twambara. Mumbwire, iyi myenda murayibona gute? Si mwiza kurusha yari yanditseho Skol, urujambo runini cyane wanditseho Skol? Ariko mubona ko ndakadesigninze neza cyane. Ukomeze kugira umunsi mwiza kandi turabakunda. Wibuke kandi gukanda subscribe kugira ngo ujye umenya amakuru, ujye umenya byinshi bitandukanye aha ngaha. Komeza kugira umunsi mwiza.